Usorejeho niyo byatumye nanjye nsoza kogeza umupira mvuga ngo ndabyanzuye, Rayon Sport igarutse ku gikombe. Muremeranya nanjye? Ndemeranya Kuko nawe. APR, reka tujye kureba Al Hilal na Al Merrikh. APR irarusha Rayon Sport amanota 3. Baranganya imikino byose, baranganya imikino. APR ifite 39, Rayon Sport 36. Aho ubwabyo ubwo Oya, bw'imibare ikipe iba nayo yagarutse. Ni match imwe rwose, ibyo wavuze ni ukuri. Ni match imwe. Noneho biranashimangira ikipe imwe cya kintu yafatiwe. meya yigeze kuvuga, turavuga tuta arakabije. Yaravuze ati: "Igikombe ntikiragenda," ati: "Ndacyari abantu," bati Yabivuze kera. Ndabyibuha, ati ntari kuganira, ariko niba yarabivugaga ko kareba icyerekezo cya ekipe, ni nacyo nsaba ubuyobozi: mukomeze mushyiremo imbaraga. Polisi na APR zibigizemo uruhare kugira ngo Rayon Sport igaruke ku gikombe. Cyane. Kuko zayikanguye. APR yanganyije imikino myinshi, Polisi nayo iranganya. Polisi imaze imikino 6. Ifite amanota 2 mu Polisi mikino iheruka intsinzi 4. tariki 3 z'ukwezi kwa mbere. Batsinda Gorilla. Batsinda nibwo iheruka Gorilla. intsinzi. Polisi Ukwezi kwa mbere. turayinenga ikintu kimwe: akenshi hari ubwo izi ikabeshya shampiyona. Oya rwose, iryo Kuko jambo ubu ngubu baryumve. Twakabaye tuvuga ngo Rayon Sport ije ku gikombe, Polisi irahari, APR irahari. Byibura 3. Buriya yasiga umudefanseri, kandi ku mugani ibyo cyavuze cyita cyumvikana, aba basore bafite imvune. Niba upanze Omer Taha, Yaguba imbere ye, gira umugisha na Adama. Nuza Muri make na Koulibaly. urutirigongo rwose kuba yari yaruzanye, abandi bafite ikibazo. Umva rero uburyo bari bahagaze mu izamu: harimo Farid, ni umuzamu wa mbere w'ikipe Al Hilal ukina n'ubundi mikino mpuzamahanga. Sofiane Farid. Sofiane Yego. Farid. Mu gihe ku ruhande rw'iburyo hashyize Kamardini, umusore wa Madrid w'imbaraga nawe w'umuhanga cyane. Ibumoso rero hashyira Ernest Ruzoro Nzita, umusore w'imbaraga cyane, kugira ngo uzamunyireho biragoye kuko Muzima umunsi w'ejo ubona cyane. ku buryo Azizi Basane kumudiribura byagoranye. Hanyuma muri defense centrale harimo uyu Diouf ndetse na Ereng. Ereng nawe asanzwe abanzamo. Muri médiane rero niho hasaga no habayemo impinduka, kuko gatandatu hari El Hadji Madické Kane, uyu nguyu musore watsinze ukunda Kosa. gukoreshwa cyane. Uyu niwe ngo watsinze kufura APR, El Hadji Madické Yakinaga Kane. na Precious. Petros. Na Petros Aprecius, nawe baringaniye. Mu gihe imbere yabo hari vice captain w'ikipe yitwa Abdulaziz Omer Taha, yambara nimero 8. Hanyuma uruhande rumwe bari bafite Adama Coulibaly, ubwo abakina kuri 7, Gilbert, Jean Claude Mugisha akina kuri 11, mu gihe batakisha kapiteni wabo Abdulrahman. Urumva ko rwose ikipe yabo yasaga naho yuzuye. Yari yuzuye. Ku munota wa 3 gusa Rayon Sport yari ikiriye, abareba bagira ubwoba. Yari ikiriye cyihuse cyane. Umupira wavuye iburyo bawuhereza gira umugisha, niba mbyibuka neza. Umupira Emery yatakaje. Bari bateye Umupira kufra. uyu rutayizamu, bari bateye kufra. Noneho bayiha Emery. Bayinyuza. Emery arayifunga neza, ashaka kuyikoreshamo kona, ashaka kuyitera umudefanseri wa Al Hilal ngo ibe kona, ariko arawusimbuka, ahubwo bahita barekipera, ajya Bawunyuza gukina kwa kapiteni kapiteni wabo Yagubu. ajya kuwukina awurekera Adama Coulibaly kugira ngo we ahite yirukanka awusabe ahubwo. Uruvuga ngo yawumurekeye, ahita yirukanka awusubira ahandi Adama asanzwe akinira ku ruhande rw'iburyo imbere, kuko nta muntu wari uhari, abari bari bazamutse. Ebana, Coulibaly nawe yawushyizeho neza cyane, awumuransirizayo. Urumva. Yawufunze rimwe, akontorora kabiri kugira ngo areke Jean Umugisha yisuganye neza, awumuha neza. Ariko nubwo byari neza, ntibyari neza cyane, kuko Azizi Basane wari wagarutse gukora couverture Yakozeho. Yashatse kuwukiriyaringa akubita agataronade kugira ngo avaneho, ntibyamukundira. Usanga rero Jean Umugisha ahagaze neza, awufunze kubera biba bigoye. Urebye nko kuri action, uburyo barekipiye rutayizamu uyu Yagubu, kapitene agafata umupira, uwitwa Uwumukiza Obedi yagiye kumugeraho yatinze, ndetse na Emery, yaba na Cimanga, utibagiwe na Ganijuru, baje basanga aba basore bamaze kuba bien placé, ko bari basaga nkaho bubatse aga triangle. Yagubu agarura pasi isa nk'isohoka muri box, V pass, maze uyu musore yagira umugisha awufashe, arabanza gucengera uwitwa Aziz Basane washatse kuwukuraho n'agataronade. Ntekereza ko iyo adatekereza ibintu bya taronade agatuza, yashoboraga gukiriyaringa. No kuwufunga no rwose, kuwufunga gukina. Byose ku mugani kuko wawufunze wahita uwukiriyaringa cyangwa se ukanawuha umuzamu Kwizera. Rero ashaka ibintu byo gutanga agataronade atareba, kuko nicyo kintu n'abatoza babuza abakinnyi: taronade ntigira amaso, taro ntigira amaso. Rero ahita wohereza agira umugisha, arabanza gucengera witwaga Nijoro, ndetse yewe n'uyu musore Aziz Basane awutanze kwa Taha, yatekereje kuza gukiriyaringa Obedi, asanga uyu musore yamaze gupurasa kuri deuxième poteau. Igitego cya mbere kijyamo ku munota wa 2. Rayon Sport yaje kwishyura ku munota hafi mu minota 20 ya nyuma. Muri make ya Iberi, Rayon Sport yakinnye gute ku munsi w'ejo kugira ngo ibashe gukura amanota kuri Al Hilal, mu magambo make? Ngira ngo bamaze gutsindwa igitego, icyo umutoza yakoze ni ukubwira abakinnyi gutuza, kuko arabizi ko. Yakinaga n'ikipe ikomeye, kuramo igitego hakiri kare cyane, avuga ati: "None mwe mutuze, tube turetse kongera kwinjiza igitego, turebe uburyo twakora iminota 45 nta kindi gitego kigiyemo. Ubundi ngewe muze kundekera umwanya wanjye, iminota 15 y'akaruhuko, hari ibyo ndaza kubabwira tujye gukosora kugira ngo turebe uburyo twaza kwishyura igitego." Ibyo byamukundiye gutuza, kugira composure, ntibinjizwa igitego biciye cyane cyane kuri Emery Bayisenge, ubona ko yadefandaga neza we na mugenzi we Chimanga. Ariko ngira ngo mu gice cya kabiri cy'umutoza yakoze ni ukubona ko muri médiane ye akeneyemo abakinnyi b'imbaraga, uretse kuba haba harimo Abedi na Batambo bazi gukina umupira ku kirenge, ariko anakeneyemo ikintu cy'abakinnyi bafite imbaraga, bazi kurwanira umupira nka Rikau Pizarro, kuko urebye umubiri we muri duel arariganya neza. Wareba Richard Ndayishimiye, azi gukora circulation y'umupira mu kibuga, ni ukuvuga ngo arayisaba, akayitanga, akongera akayisaba. Bijya no gusirikiriza umupira arabirusha abakinnyi bose bari muri Rayon Sport. Ni ukuvuga ngo médiane Rayon Sport wese afite qualité ye. Rikau azi kurekipera neza kubera imbaraga n'igihagararo, ariko Richard we noneho iyo awufite Azi kuwutwara, arawutanga, kuwutangaza. akanawugeza imbere mu buryo bworoshye, akanakinisha impande. Ntekereza ko ariho rero hanavuye n'igitego bishyuye, kuko urebye uburyo yawuhinduye, ni ukuvuga ngo remplace umutoza yari yakoze, yabwiye ngo nubwo muje kurwana imipira mu kibuga hagati, ariko muze no gusa n'abazamuka kugira ngo turebe ko wenda twabona igitego. Urabona ko Richard awuhindura yari yabonye ko uyu Rikau yazamutse neza neza, awutereka ku mutwe we. Ubundi ya mipira bahindura kuriya iza gutya ijya mu izamu, ni ukuvuga ngo umwataka kuwutsinda cyangwa se watatse biramworohera, ariko niyo atawutsinda hazamo ikintu gishoboka cyane ko umukinnyi yakitsinda, kuko kuwudefanda bigoye, kuwudefanda ugarura gutyo biragoye. Ariho rero uyu musore Ahmed yahise yitsinda igitego, baba barakishyuye. Nicyo umutoza yashakaga, avuga ngo nitumara kukishyura inota rimwe riraba ari iryo. Nakurikiranye, ntabwo ndi bubitindemo kuko byanteye amatsiko, nshaka uburyo nkurikirana imikinire umutoza yakinaga na consigne yari yahaye abakinnyi. Ubundi umutoza w'ikipe ya Rayon Sport Bruno Ferry yashatse kubakira ekipe ye mu kubloka muri médiane. Nyamwana yibonye yaba uburyo Tambwe yakinaga, Abedi ndetse na Yannick Bangala Ritombo bakirimo, bose babaga ari bo kenshi batindana umupira, cyangwa se niho imipira ya Rayon Sport yashakaga kuyinyuza mu gice cya médiane. Kubera iki? Umutoza w'ikipe ya Rayon Sport arabizi ko impande za Al Hilal, uko byagenda kose, nibyo Ganijuru yagerageza kuri Kuribari ndetse na Obed akagerageza kwagira umugisha, ariko ntiwarangiza iminota 90 batabuze igitego bakoze cyangwa se batakunesheje. Aravuga ati: "Kugira ngo tubashe guhangana n'iyi kipe, igice badafitemo abakinnyi babo b'ingenzi ni médiane." Tunavuga abakinnyi bane batari bahari, babiri b'abakaseri ntibari bahari, baba milieu récupérateur. Aravuga ati: "Byanze bikunze, nubwo Madike ari mwiza na Petros Aprosias, ariko nibaba beza nka Sarahedine ndetse na Waliedine Pogba." Aravuga ati: "Nize ya Bedi kurekipera ndetse agatanga umupira neza, ni nako bimeze no kuri Tambwe." Ubundi asaba Yannick Bangara gukina zone ye. Bivuga ngo Rayon Sport ikiboneye n'imipira, niyo mwarebye muri build up, yaba bafunguye imikinire mu mpande ku ba fullback, umupira uvuye kwa Kwizera, barwanaga no kureba ko Abedi ahari ndetse na n'uyu musore Tambwe, bakabanyuzaho imipira. Akaba ari nayo mpamvu Iberi kucyo avuze na remplacement za Rayon Sport zakozwe muri médiane. Aravuga ati: "Tambwe ntabwo ari kuba mwiza." Kuki Tambwe atabaga mwiza? Tambwe ubundi Rayon Sport iyo imaze kurekipera ni umwe mu bakinnyi baba ba mbere mu gusohora ballon, ahita ajya no mu gice gisatira, binamworohera gukora igitego, kunganira abakinnyi mu buryo bwo gukora igitego. Ariko ku mugoroba siko byari bimeze. Rayon Sport yagombaga kubanza kugucungangira, kukubaka médiane ku butatu bwabo, Abedi na Tambwe ndetse na Yannick Bangara, bagahita bacungira ku ma contre-attaque. Niyo Rayon mpamvu mwabonye imipira yasohokaga ishaka Basane. Basane ejo ni umwe mu bakinnyi ba Rayon bakoze ku mipira myinshi. Kubera iki? Niwe wadufasha, kuko ikipe ikina contre-attaque igira abakinnyi babiri b'ingenzi: hari umwe ugomba kuba mwiza mu gupasa n'umwiza mu gutwara umupira, kuko contre-attaque utwara igihe kinini, mwiza mu kwihuta ariko atwaye ballon, ukagira n'umufinisha mwiza. Niyo ngo byari ibintu byubakiye kuri Basane cyangwa se no kwa Didier nawe wihuta, bakagira n'ugomba kubayobora ari we Tambwe, mwiza mu kubapasa, na Sumani waba mwiza mu gutsinda. Niyo mpamvu umutoza yaje gukora impinduka, abona hari abakinnyi bitari gukunda. Tambwe ntabwo uri mwiza mu gutwara iyo ballon mu buryo bwo gupasa so. Usibye yuko ngo Tambwe ngo nanubwo ari kubanza mu Ntabwo kibuga. Ngo nafitemo akanoke. Ngo sinzi, ngo ubuyobozi bwa Rayon Sport ngo bwagiye no mu mutoza bwo kubanzamo Tambwe, akaba yicaje Rikawo, ngo byo kumuriwadinga uburyo yari amaze iminsi akina neza. Niba byarabayeho ibyo, ngiye si Oya, umutoza ngo yafashe simbizi umwanzuro neza, ariko wo gukinisha aba milieu récupérateur babiri, Likau na Bangara, ngo bagakina baringaniye, imbere yabo bakahashyira Bedi. Bana rwose rero niyo probable yari ihari, nibo bakiri bari kubanzamo ku munsi w'ejo. Umutoza Kugeza niko yari mbere yabipanze. niko yari Perfect. yabipanze. Njye ndi kumwe nawe rero. Ariko baramubwira bati: "Bangara na Likau médiane." Ibaye constipé pe, urayikomeje cyane bikabije ku buryo biraza kugura Bedi ku buryo yakina, kuko yaba Bangara akina ballon rimwe, ntabwo yakora ballon ntabwo yakora kabiri cyangwa gatatu, na Rikawu nawe ntabwo ayikoraho Ukwiriye kenshi. kuvamo Serine si Bangara ubundi. Ariko baramubwira ngo nta mpamvu yo kujya gushyiramo abakaseri babiri, shyiramo nimero 6, ushyiramo nimero 8, ushyiramo nimero 10, buri wese ku mwanya we. Icyo ngewe rero mpita ngarukaho kuri icyo Aricyo kintu yakoze. kuri icyo nari ndimo Urumva nsoza. Rikawu aza kumusimbuza kandi yaramufashije kuzanamo Rikawu, aje asimbuye. Urumva Rikawu Nawe byatumye abona igitego. Umutoza kuri kwa gukinisha ba milieu récupérateur babiri, niba yabitekerezaga afite ukuntu akunze Bangara, sinzi, umutoza rero azabirebeho, kuko uramutse ukunze gukinisha umukaseri umwe ku mbaraga n'icyo bisaba kuri match nk'izi, ntabwo Bangara rwose yagufasha. Niyo mpamvu uzasanga Bangara iyo yakinanye na Bedi, uzi ko Bedi biba bisaba ko akina nawe nka nimero 6. Kubera iki? Bangara iyo récupère ahita awuguha, ntabwo yagufasha kuwutwara n'imbaraga ze, ntabwo yaba umukaseri umwe rukumbi muri médiane nk'iyi kipe nka Al Hilal. Biba byiza ko yegera undi. Niyo mpamvu igitekerezo cya Bruno Ferry cyari cyubakiye ku bamediateri babiri, ngenda byemera, b'abakaseri, kubanza kurekipera, ukagira Bedi wakina umupira neza mu gihe awakiriye. Abedi afite n'ubushobozi bwo kuza kuwukura mu bakaseri, akerimina umukinnyi umwe, babiri, kuko ku gitekerezo yari yagize uko yapanga ekipe bataramuha igitekerezo cyo kuzanamo Tambwe. Wabonye ko akoze remplacement byahise biba perfect, rikaba akaza akaba ari kumwe na Bedi na Tambwe. Nyuma aza kubona ko Tambwe ko katameze neza, azanamo uwitwa Richard. Byahise byubakira kuri cya kintu kivuga ngo tube beza kurekipera, ariko tugire n'umukinnyi nka Abedi ndetse na mugenzi we, uyu musore atanze umupira wavuyemo igitego, Richard. Richard. Noneho tujye dukoresha imipira miremire no mu gihe tutabashije gukoresha uyu musore witwa Aziz Basane. Navuga ko kuri iyo mikinire umutoza Bruno Ferry yo kubakira ku kurekipera neza, bagasohora imipira bayinyujije mu basore bihuta, bagacungira ku ma contre attaque, byari perfect ku mugoroba ku ikipe ya Rayon Sport. Rikawu rero ubona ko wenda ashobora no kuba atishimye kubera ko atari gukina cyane, kuko wabonye amagambo yanditse kuri kariya kapira yambayemo imbere avuga Ya ati Batu Pasi. Ya Batu Pasi, avuga ati abantu baragoye. Ngo abantu Urabona icyo baragoye, nicyo bisobanuye? bivuga rwose. Bati abantu baragoye wa muntu. Muri Ingara. Muri Batu Ingara ya Pasi. Batu Pasi. Ubwo rero urumva ko ashobora kuvuga ati Nibwo yibutsa ko bagoye abantu, buri kimwe muntu turagoye nyine. Akandi kantu kamwe navuga muri ekipi ya Rayon Sport, ni nacyo umutoza aba akeneweho: guprofita temps forts zawe no guprofita Ariko temps reka faibles za unareke ekipe. Kuko impamvu kubogoza, ariko mbigarutseho nakwita kubogoza. Impamvu mbigarutseho Rayon Sport, bateye gato nepo, Rayon Sport ifite abanyamahanga benshi. Icyo ni ikintu twese tuzi. Iyo hari abanyamahanga benshi rero, mwese mujya kunganya urwego, umwanya urawuharanira. Wanjye ndi kumwe nawe have. Urumva? Nta mwanya, umwanya arawufite. Ni umutoza ukunda Niba Bangara. ajyamo Sinzi impinduka icyari guca zikaba Bangara. zikaba ikipe Bruno ikabona Ferry nareke igitego. nacire Ubu nyine birarura. nta kintu arimo aragaragaza icyo ashoboye. Buriya abavuga ati abantu baragoye, ni gute umuntu nka Bangara abanzamo ndi hanze? Match Ni hano rimwe. abantu baragoye. None ibe Ni gute ufata umudefanse ukamuhengeka ku mwanya wo usanzwe ukinaho? Yego. Njyewe ukanyicaza ndi muzima. Uzi ko uyu munsi nka Rikawa abona ari Aimable ukina, ashobora kwitekereza akavuga ati uyu mukinnyi ni umwanya Wabona wanjye. kazamuye urwego. Kazamuye urwego, nanjye reka nkore. Noneho za hantu bimubabariza, murabyibuka ko ari match ebyiri atamushyize muri feuille de match. Urabyibuka icyo Match ya kintu? City Boys na match ya Mukura. Yari yabanje ya Mukuru, ntiyamushyize muri feuille de match. Icyo gihe nawe aratekereza akavuga ati birakwiye ko ubu butumwa mbutanga. Ariko icyo njye nasorezagaho, Rayon Sport muri cya gihe umutoza Al Hilal yakuyemo za ntwaro ze, ugomba guhita umenya ko aricyo gihe cyawe Irase. cyo kuyirasa. Niho babonye igitego, ni nabo bahushije ibindi. Uzi ko yagiye gushyira Bedi ku Aziz 10. Basane kuba yarangije iriya Cyane. match. We n'uwitwa mwiza. Didier, ongeraho na Didier. Uzi ko hari aho Bedi yababwiraga ati njye nabegereye, si ikibazo cy'uko mushaka gutsinda, nunkorezaho nanjye ndagukorezaho, dukore igitego ariko mu buryo bwiza, wisota mu maguru y'abadefanseri. Wabonaga imibare ku mugoroba ya Rayon Sport nyine bagiye bakwishita Nibyo amakazi. kwishimira cyane ko ba Rayon Sport byibura yabonye ama occasion, ushobora kuvuga ngo yari kuba yanasoje match bagakora ibitego byibura nka 3-1 cyangwa se 2-1. Uvuga ngo banganyije n'ikipe Al Hilal, ariko iminota 45 bayirushije ku buryo byashoboka cyane kuba bayitsinda. Hari icyo kwishimira cyane gikomeye, kuko hari abakinnyi ubona ko bamaze kuzamura urwego. Urebye nk'umupira Bayisenge ari gutera, urabona ko icyo yaburaga ni ukumuha iminota yo gukina ihagije kugira ngo yongere kugaruka ku rwego rwiza. Bajya kumukinisha match imwe, agaruka hashize match eshatu, biramufashe cyane. Ubona ko noneho icyo bahinduye cyo kumukinisha match zimwe na zimwe, izindi ntakine, ubu ngubu ari guhozaho. Ameze neza Ameze pe. neza, ubona ko defense Aratwaye, aratuje. arayiyoboye, byanatumye Chimanga nawe. Azamura urwego kubera ko ari kugendera kuri Emery cyane, niwe wavuga ngo umuyobora, birasa neza cyane. Abedi ni umukinnyi uri gutera umupira mwiza, bitandukanye nuko mbere yari afite akavune, ubu ngubu yongeye kugaruka neza. Na Richard yagarutse. Na Richard yagarutse. Transfer bakoze ya Mugisha Didier babitekerejeho neza, n'umukinnyi Cyane, wafashije. arabafasha cyane. Azizi Basane ameze neza. Igisigaye ni ukureba noneho ngo Asumani arongera kugaruka abe wa Asumani wa wundi wari umeze kwa kundi atsinda ibitego ryari. Ubundi Rayon Sport Ibyo yadadiye, ibyo imeze byose neza. ushingiye.